Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Nshuti bavandimwe bakunzi bacu kuri uyu murongo nyogezabutumwa Shalom, nimugire amahoro. Mwese tubifurije ikaze, tubifurije amahoro ya Nyagasani Yezu Kristo. Karibu cyane cyane mwebwe abashasha mukomeza kwinjira muri uwo muryango, namwe mukomeza guhererekanya ubutumwa musangiza abandi. Imana ikomeze ibahe umugisha. Namwe amasengesho musiga hepfo aho ngaho, Nyagasani ayumve kandi ayasubize. Mbere yo gusangira rya jambo ry'Imana, ni mucyo twongeye tubwire Nyagasani ati: Nyagasani Yezu tubabarire, Kristo utubabarire, Nyagasani utubabarire. Ijambo ry'Imana muvandimwe twumva kuri uyu munsi wa kane turisanga mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko umutwe wa 8 umurongo wa 27 kugera ku murongo wa 33. Haragira ati: muri icyo gihe Yesu ajyana n'abigishwa be agana mu nsisiro za Kayisariya ya Filipo. Bakiri mu nzira baza abigishwa be ati: abantu bavuga ko ndinde? Aramusubiza bati: nguri Yohani Batista, abandi nguri Eliya, n'abandi nguri umwe mu bandi bahanuzi. Ati: mwebwe se muvuga ko ndinde? Petero aramusubiza ati: uri Kristo. Nuko Yesu arabihanangiriza ngo ntibagire uwo babibwira. Nuko atangira kubigisha ko umwana w'umuntu agomba kuzababara cyane, agacibwa n'abakuru b'imiryango n'abaherezabitambo bakuru n'abigisha amategeko, akicwa, ariko akazazuka nyuma y'iminsi 3. Ibyo yabibabwiye akomeje. Nuko Petero aramwihugikana atangira kumutonganya. We ariko arahindukira maze areba abigishwa be, acyaha Petero amubwira ati: hoshi, mva iruhande Sekibi, uko ibitekerezo byawe bitavuye ku Mana ahubwo ku bantu. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Muvandimwe nshuti, kuri uyu munsi ndongera ngubwire ngo karibu muri gahunda yo kuri uyu wa kane. Iri Ivanjiri ntagatifu turagira ngo dusangire ikintu kimwe gusa, ikintu twita iyobera rigaragara mu muntu, uburyo umuntu ahinduka. Umuntu burya ahinduka cyane. Umuntu ahora ahanganye n'imbaraga mbi, ku buryo iyo uwushijeho gatoya numenya uburyo zigutwara. Shitani twavuze kenshi ko ihora irekereje abana b'Imana. Ni gato gusa urangara, ni nko guhumbya igahita igusama. Niyo mpamvu uwa Kristo ahora muri Kristo, asabwa guhora muri Kristo, agahora ari maso, acanye rya tara ryatoroshye rwa rumuri rwe, kugira ngo ahari urumuri Shitani ntabwo ihagera. Shitani itinya urumuri, ahubwo Shitani ni umwijima musa, yikundira umwijima. Niyo mpamvu nagira ngo mbere ku buryo ikibazo cyagaragara aha ngaha ngo rubanda bavuga ko ndinde. Mu by'ukuri ni ikibazo cyo kumenya Yezu uwo ari we. Wagendanye na Yezu birashoboka, igihe ubatijwe hari urugendo wakoze rwo kugana Imana, rwo kuba uw'Imana, ariko ushobora kurukora nk'uko twabibonye ku wa kabiri, aho abigishwa bari kumwe na Yezu mu bwato, bakaba bari kumwe nawe ku bw'umubiri bifatika, ariko ku mutima ntabwo bari kumwe nawe. Niyo mpamvu nongera kukuburira nkakubwira nyuma y'Ivanjiri nti: ko umaze igihe mu Bukristo, ko yewe warabatijwe, ufite ifishi, hari amatsinda menshi urimo, ariko aho Yezu uramuzi. Kuko kumenya Yezu birumvikana, ntabwo ari ukubivuga ngo ni Yezu. Ibyo muribuka na Shitani yari ibizi. Uranshakaho iki, mwana wa Dawudi? Waje kuturimbura, tuzi uwo uri we, uri Kristo umwana w'Imana. Na Shitani yari ibizi, ariko se buriya Shitani ko yarabyizi kuriya, ntabwo bivuga ko yari muzi. Aho rero niho nshaka kumenya kumaze igihe kirekire mu Bukristo, cyangwa se biterwa n'igihe buri muntu icyo azi, icyo amaze muri ukizi. Wamenye Yezu. Kumenya Yezu ni iki? Ni ukutemera kuganzwa na Shitani. Petero arasubiza neza. Mwumvise uburyo Petero yashubije? Rubanda bavuga ko ninde? Yezu yari afite ikintu bita nk'uburyo bw'umwigishirize, metodoloji ye. Arabanza rubanda, hanyuma se mwebwe rubanda baravuga, ukumva rubanda bo ntibanamuzi. Kuba bataramenya Yezu nta gitangaza kirimo.
ariko se nanone abe burya wowe wabatijwe, wowe wahawe amasakaramentu, wowe uri mu idini runaka usengeramo, ntabwo uzajya kubaza abandi ba bandi batanasenga, ba bandi bari iyo ngiyo, kuba batamenya Yezu ni kimwe, ariko ibibabaje kurushaho ni uko wasanga nawe urimo ndani, we winjiye mu idini ugasanga nawe utaramumenya. Twabonye ko Petero ku gice cya mbere cy'ivanjiri, ivanjiri irimo ibice bibiri, igice cya mbere Petero yagaragaye nk'umuntu uzi Yezu, kuko igihe Yezu avuze ati rubanda bavuga ko nini, babanje berekana bari kumwitiranya, ntukitiranye Yezu muvandimwe. Agiye ushobora kwitiranya Yezu nka kwa kundi abigishwa nanone ku nyanja babonye Yezu bakamwitiranya n'iki, n'abaringa. Icyo gihe nyine shitani biri kukwinjiramo, bitangiye kubona Yezu ukamubonerana, ukamuboneramo undi muntu, ukamubonamo ikindi kintu, umenye ko shitani yakwinjiyemo, itangiye kuguhindura. Shitani irahindura neza neza ibyo wabonaga by'ukuri by'Imana, ukabibonamo ibindi. Aha rero niho ngira ngo nkubwire ngo Petero yashubije neza, uri Kristo umwana w'Imana. Ati nimubivugire rero, kubera ko icyo nicyo bita secret messianique, ntabwo igihe cyari cyakageze cyo kugaragaza uwo ari we n'ubwo Yesu azabigaragariza ndetse kenshi ku musaraba. Ako kanya igice cya kabiri Yesu atangiye kubabwira ariko ati urugendo barimo bagana i Yerusalemu, dore uko bigiye kugenda, umwana w'umuntu agiye gupfa, umwana w'umuntu azatangwa, abahereza bitambo abazamwica bose akabarondora. Babandi bose navuga yahanganya nawe mu myigishirize ye, murabizi ko abafarizayi, abigisha amategeko, abo nibo bamuzonze cyane, ariko ijambo ry'Imana n'ububasha bw'Imana buranga buraganza. Arababwira rero abo ngabo iyo mipango yose akayivuga. Petero noneho ahise ahinduka burundu. Ahindutse kubera iki? Yezu yavuze ngo ku munsi wa gatatu nkazazuka. Iryo jambo bundi niho ruzingi, iryo jambo ni ryo ryagombye kuba ari ikimenyetso gituma noneho bagira imbaraga. Ni nka kwa kundi twavuze ku migati, Yesu yari yaratubuye imigati, basagura inkangara 12, basagura 7, abigishwa ntibabibona, batangiye bahangayika. Kubera iki? Bahangayika ngo turarya iki, ko turi kugasha kuri inyanja, ko ari miremire, mu nyanja ya Galilaya turi bwicwe n'inzara. Ntibamenya ibimenyetso byatanzwe. Aha rero nawe icyo usabwa ni iki? Icyo usabwa kubona nuko Petero nawe ntiyashoboye kumva icyo kimenyetso Yesu yari atanze. Niwe bati mukomere n'ubundi nzazuka, nzicwa nibyo ariko nzazuka. Iryo ni ijambo ryagombaga kubakomeza. Nyamara Petero ngo aramwihugikana, atangira kugira gute? Atangira kumukira ati ibyo bintu nibikabe igirayo. Tangira ngo umucyade. Yesu nawe Petero yamwihugikanye muri babiri, umwe mu kaguni aramuhamagara, nkuko wenda urabona mu nguni yari ya ruguru kuri karagakuta gakujyana mu yabimubwiye ayiherereye, kandi ngo ibyavugiwe ayiherereye bizajya he? Bizajya ahabona. Yesu siko yabigenje mu kujya kumukosora, we yamweretse imbaga, yabishyize ahabona. Toka shitani, izo shitani mbere washubije neza, ni Roho Mutagatifu wari wabikubwiye, wari uw'Imana, wari mu Mana, wakoraga nk'umwana w'Imana, ariko aka kanya ubu noneho ukoze iki? Ukoze imbusane, noneho ni shitani igukoresheje. Bikwereka rero muvandimwe mu buzima turimo, umuntu ni gutyo. Uyu munsi arazamuka, ejo akagwa. Uyu munsi ukora neza, ibintu bikaba biri muri byiza, uri mu Mana, wishimye, ndetse rimwe n'abantu babibona bakagushima, ariko ejo bundi ukagira gute? Ukanyerera, ukagira gute? Ukagwa. Yezu rero ntabwo agendera ku kugwa kwa Petero ngo avuga ati nubwo uguye ariko ngutakarije icyizere. Reka da, Imana ntibera Imana muvandimwe. Umwana w'umuntu iyo bigenze nka gutya, hari igihe umwana w'umuntu akuvaho, hari igihe umwana w'umuntu agukura amaboko, hari igihe umwana w'umuntu agutererana, hari igihe umwana w'umuntu mutongera kugira n'icyo muvugana. Ariko si ku ijuru rikora. Ijuru iteka rihorana impuhwe, ijuru iteka rihorana imbabazi, ijuru iteka rihorana urukundo. Niyo mpamvu uyu munsi wabwira Yesu uti birumvikana hari igihe ntakumenye,
hari igihe ntashoboye kumenya uwo ari we uri we, hari igihe nakwitiranyije, hari igihe nagiye, hari abantu tuvuge urugero, hari abantu bajya mu bapfumu, hari abantu bajya gushakisha ibisubizo ahantu hatariho bakirwa birukanka. Icyo gihe ubabaza uramunongo Yezu ninde, uba uri kumwitiranya, uri gushaka izindi mbaraga ahandi hantu. Aho rero ibyo byose nibwo tushobora kubwira Yezu uyu munsi tuti dore mu mateka yacu iki gihe iki n'iki twihakanye izina ryawe, cyangwa se twavuze twashubije ibitari byo, ntitwamamaje izina ryawe n'ubuhangange bwawe, tubabarire Nyagasani, turwaneho Nyagasani. Petero atubera urugero rw'abanyantege nke no guhinduka mu kanya gato kangana nko guhumbya, akimara kuvuga ngo uri Kristo umwana w'Imana, ako kanya nyuma y'igihe gito atangiye kuvuga ibihabanye, kubera ko ari gutekereza muri uyu mubiri, ntabwo arumva ryayobera ryo kuvuga ngo ubuzima buhora witeka. Umukristo, abari kumwe na Kristo bagombaga guhora iteka kumva bakanazirikana ko urugendo rwabo ruzarangirira hehe? Mu ijuru. Urugendo rwabo ntabwo rwari kuri iyi si. Niyo mpamvu Petero arakibereye mu by'imibiri, niba mwica si uyu mugabo twaramukurikiye, twasize ibyacu, rivuka yavuga ngo twebwe se abasize byose tugakurikira bizagenda gute? Cya kibazo buriya aricyo kishatse kuvuga. Ariko reka twigumira aha ngaha, kuba aha ngaha ari kumubwira kuriya, we mu by'ukuri twavuga ko ushobora kuba ati yenda ariko yaramukundaga Padiri, ati ntiyashakaga kwapfa. Nibyo ntiyashakaga kwapfa, ariko indoro cyangwa intekerezo ye iri kugarukira ku isi, nicyo kibazo kirimo. Ntabwo ari kureba ko uwa Kristo ahamagariwe gutura no kuba hirya y'ubu buzima turimo. Ubu niho Yezu, guhura na Yezu no kuganira na Yezu, niyo iteka kugeza ku bugingo buhora witeka, ubugingo bwo mu gihe kizaza. Niho Yezu agenda guherekeza, akifuza ko ugera. Dusabe Nyagasani bavandimwe, uyu munsi Yezu aduhe iyo ngabire yo kumumenya kurushaho, kumenya uwo ari we, cyane cyane twebwe tuvuga ko twamukurikiye, twamwemeye, twamwiringiye. Aduhe iyo mpano, kuko kumenya Yezu si twe tubyiha, ni impano, ni urugendo dukorana nawe, ariko amaherezo akagira gute? Akaduha iyo mpano, arayiduha. Ariko nanone natwe turi abantu, tugomba kumenya ko ubwenge bwacu Imana iduha tugomba kubukoresha, maze bukadufasha mu kuduherekeza mu rugendo rw'ukwemera, tukagenda twamamaza uwo Kristo, tubona uwo Kristo, twemeye uwo Kristo twahisemo. Nyagasani akomeze ababe iruhande, Nyagasani akomeze abaherekeze, Nyagasani akomeze abafashe kumumenya by'ukuri, kandi abasubize ibibazo byanyu, asubize ugutakamba kwanyu, asubize amasengesho yanyu. Uwo mwahisemo nimudatenguha, muramwiringire, ibindi azabikora. Ineza, impuhwe n'amahoro bye bihorane namwe ubu n'iteka ryose. Amen. Shimirwa Nyagasani Imana yacu, shimirwa mubyeyi mwiza, wowe udukiza, wowe udufasha, wowe udutabara, wowe udukunda. Komeza uduherekeze muri uyu munsi, komeza ubane natwe, duhe kukumenya Yezu mu ntege nke zacu. Hari igihe tutakumenya koko, ariko uyu munsi tuje kukwitwaraho no kugusaba imbabazi, aho tutakumenye mu mateka yo gucungurwa kwacu, ngo tubabare Nyagasani Yezu. Umugisha buri umwe wese, abadukurikiye ubaho umugisha, kandi ukomeze utabara imiryango yabo ubu n'iteka ryose. Amen. Nyagasani Yezu nabane namwe, ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Dominique i Roma. Mwese mbifurije umunsi mwiza wa kane.